gusa byanyicaga mu mutima ariko hanze ku bantu turi kumwe nta n'umuntu wabaga yumva ukuntu ngiye ntaba ntafite mama uwo mwiganaga se bari bazi yuko ufite mama ubwo kereka inshuti zanjye nizo zari zizi yuko ntawe hari nk'umwana w'umushuti wanjye uzi ibintu byose nyine urumva nawe namunyuriragamo nkamusubiramo njye byageze aho ngeze muri interina bikomeye nibwo yongeye kungarukamo sabe ijoro ntamurose ntiribaho ndamurota pe ariko ngiye mu kumurota nkajya numva ni byiza Yes, rangu zose kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiza Simbi TV nizera yuko umeze neza nizera yuko aho iratandukanye ku isi mu bihugu binyuranye murimo ibintu bimeze neza ko bitameze neza namwihanganisha mubwira ngo komera mu buzima bibaho uyu munsi bari byiza ejo bigahinduka uyu munsi bari bibi ejo bigahinduka bikaba byiza hamwe no gusenga nta kidashoboka abantu bashyigikira Simbi TV by'umwihariko abari hanze y'u Rwanda hari buto iraho hasi yanditseho thanks ushaka kuyikandaho ukagira icyo ukora mu byo wifuza nyagasana akomeza duhana umugisha kugira ngo dusupporting akazi dukora ibintu bikomeze bigende neza niba wumva ku mutima wawe hari igihari wagikora nta kibazo ukadushimira hanyuma nakiriye umunyarwanda kazi umeze neza umeze neza jibi se ko riri hasi mwoka byaramo meze neza nakiriye byumvise Egano ushano gusanga hari muri kurambagiza. Yo ma. Amakupure twagiye dukora hano kajya kubona ukabona urugo ruvuyemo kajya kubona ukabona runaka koze ubukwe kweri Simbi TV. Sagiye ubona abantu twaje. Niyo mpamvu nyira kuri kuvuga witonze. Niyo mpamvu ariko kuvuga bisanzwe nyine n'ubundi nakubona wihangana. Azanyakira uko. Azakwakire. Niba tujye kuganira nawe n'umwe mu bantu bakurikira Simbi TV. N'umwe mu bantu ibiganiro twakoze byagize icyo bihindura ku buzima bwabo numwe mu bantu bakurikiye ibiganiro dukora umunsi ku munsi biza kurangira bimuvuye cyangwa se bimuhinduriye amateka nawe ubwo aravuga ati nyuma yuko nange ibi biganiro bimfashije rekanze munyakire hanyuma mbabwire uko nabigenje nuko byangendekeye n'undi wari ugiheranwe n'amateka cyangwa n'agahinda bishire nta mpamvu yuko umuntu abaho mu gahinda ubuzima nibuto kandi yakiragira umuntu agapfa cyangwa akabuvamo amamvu rero ko umuntu abaho hari ibyamuheranye hari ibyamutsikamiye cyakoze hari bitavaho mu buryo bworoshye nk'ubukene n'ibindi bitandukanye ariko nta mpamvu yuko igikomere kigenda kikagutsikamira gahongara yabyigisha neza n'ejo tuzabona nta mpamvu yuko kigutsikamira cyangwa kigukurusha imbaraga ikaze rero murakoze cyane umeze neza se umeze neza haraburikize oya mbwiza nacyo pe mbwire ngo tino mbwa mbere nje kuri kamera se bigenda gute Nabyo bibabwire nta kibazo. Eh? Ugiye wandi biganire tubikora abantu batambuka mu kuvuga ko bavuze nabi byabananiye. Eh, nkumire none ubu ndumiwe. Na urahageze. Ndumiwe pe. Ya kugendeke gute experience yawe ya mbere. Ya mbere nyine bwo bigombye no kubanza kunshangamo kugira ngo nyine ikiganiro gitangire. Ariko namenyereye. Wamewe nta kidasanzwe. Nta kidasanzwe. Tugiye kuganira rero banza ubibwire bamenye uri we ku buryo muza kuganira bakuzi kuko hari igihe birangira hano umuntu hakuye umuryango akagira inshuti akagira andi maboko mu buzima bwe nawe ugiye kugira abantu uzafasha okay amazina yanjye nitwa Tuyishime Rosine ntuye I Remera uturusu nkomoka mu karere mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Gatsibo umurenge wa Kiramuruzi Kiramuruzi I Rwankuba se we Kiramuruzi neza neza eh donc Kiramuruzi muri haramuka mu mugi nyuma yako gatoya nyuma yako watose se utambi kugenda ujya hano bita eh ujya za Rwankuba mashuri Kiramuruzi ni ngo hazi ni mu mugi hariye ntabwo ari mu cyaro gikabije ariko nta nubwo ari mu ntabwo ari mu cyaro ntabwo ari mu cyaro rwose aha I Kigali wahageze ryari twashe tugera 2016 2016 uzi uko washe zigiye we musazi 2016 aha ni Rosine tujya kuganira nawe mwabyumvise kandi muze kumwihanganira urumva nubwo ndaraje kuri kamera ngo bagandashize ibyo ngibyo nta kibazo donc tujye kuganira
uko wabinsabye uko wabinyandikiye uko wambwiye uti rwose ndumva ibintu bindi mo nanjye naza nkaganiriza abantu kuko nanjye byaramfashije byagenze gute ubundi iyo situwari yo kugira ngo uze gukora ikiganiro hanyuma dusubire inyuma mu mateka yawe reka turebe impamvu waje gukora ikiganiro impamvu naje gukora ikiganiro ntago nabiteganyaga nta nubwo numvaga ko byanabaho ariko nyine ibintu uko iminsi igenda ishari ibintu byinshi bihinduka ku muntu rero nyine ni muri urwo rwego nakurikiranye Simbi TV ntagari na kera cyane ni 2019 nayimenye yego ahubwo kuva nanayimenya nta kiganiro ngira ngo cyari kirapfa kunshika rero nyine ubwo ngubwo urumva nagendaga nkurikira amastory y'abantu atandukanye mbere nta nubwo nabyumvaga ukuntu umuntu yicara akanivuga wese akavuga uko byamugendeye ntago nabyumvaga ariko nyine gake gake ngenda ndeba nkabona uburyo bihinduka umuntu akavuga ikintu kigahita kinyibutsa ikindi nanjye kuri njyewe ariko noneho bigiye kugera ahantu ubundi nari nsanzwe nkurikirana amakuru y'abastar cyane nyine nkamenya ngo uyu n'uyu bimeze gutye n'uyu nakasohoye indirimbo hanyuma runaka numva ari ibyo nkumva n'abanyamakuru nibo bantu bagomba kuvugana nawe nyine abangaba b'abastar tuba tuzi rero nyine nza kubona abantu baragenda bafata ibiganiro bagakora bakabwira abantu uko babayeho uko ubuzima bwagenze rimwe nkagenda nkorwaho nkabyumvira ariko nkanicecekera buriya uko ntinya nyine public mba numva ngira ngo no muri comment public yaba imyireba cyangwa se naba nanditse nko mu bantu nyine nubona ko amateri ntiwa yandikaga nubona namenyaga ngo like yabonetse ariko tuzakora ubonke we nkana sharing ariko kwandika nkumva nyine nabyo ni ikigero nubona kwandika ngo reka nandike komantere mvuge uko mbitekereza mbara ukuntu bitari bungendekere neza ariko pe bikanyura nkabaye ubundi wajya mbwira sabe ngo kuri iki kiganiro ngo wakoze iki niki cyamfashe aho nabyo mbona nakavuye ndabyihorera nyuma aho byangiye nkavuga nti noneho birashoboka yuko noneho sabe namubwira noneho ubuzima bwanjye noneho nkamenya ngo uko nabuvuyemo aho naciye naho ngeze byari biturutse kuki nabonye abantu benshi hano pe ndabona ubuzima buragwira bigeze aho ngaho nkitekerezaho bitewe n'urwego numvaga ndiho nkareba uyu nguyu nkabona birakabije nkabona birarenze bituma numva bya bindi byanjye noneho bisa naho bitanashoboka bitanashinganaho nkabaye se ubu uyu muntu ubu yabigenze ari njye bibayeho nabigenze wabigenza gute ari njye numva nyine birakomeye cyane ariko ngeze aho ngaho ndavuga nti urabizi nari mfite ikibazo kinkomereye cyane nakundaga wenda turaza nabyo kubigarukaho ndavuga nti mu buzima busanzwe ndi umukristo nkunda gusenga rimwe cyaranzengereje pe ndabona ariko ibi bintu bihora bimbaho buri munsi mana yanjye umva ngo ntinya abantu umva ngo ntinya kamera sinumva si nyine nkabaye tumva ngo sinanayijya imbere ibi bintu nibirangira pe nzabivuga nibishira nzabivuga kandi nzabivugira ku Isimbi TV kuko nibo bantu bisa naho bibaye imbarutso yo kugira ngo mbyiteho nshake n'inzira byakemukaho kuko cyari ikibazo numva ko ngomba n'ubundi kwibanira nacyo ngomba n'ubundi numva kuri njye kitanakemuka kandi mu bigaragara nta nubwo cyari ikintu gikomeye ahubwo kwa kugumana ikintu nyine ukumva ko bishobora gutuma nyine wenda utakiha abantu utabivuga wenda amakritike si uyanga nabane reka nzabane nabyo n'ubundi ntacyo binyangiriza sibimbuza kwishima rimwe na rimwe nabishatse ariko ndavuga rimwe bitewe n'ukuntu cyabaga kisuramo kenshi ndabane n'igikira nzabivuga mu by'ukuri nsengera ibyo bintu numvaga nyine mbisengera ariko nta naho bizajya kuko nari maze kubimenyera ariko rimwe biraba si icyo kintu nticyaba ikindi gihe nticyaba bimara igihe gicecetse nabese ibi bintu none naba narabisengeye bikaba byo ibintu niyemeje nzabikora cyangwa narikiniraga ariko umuntu asengera ikintu akabwira Imana ati Imana numfashe ibi n'ibi bintu nangira gusubiramo imihigo nkabaye ariko uwahindura isengesho nkabaye nkavuga ikindi kintu nzakora ariko nanone nkumva naba mutima kumva ntabwo bikunda nkumva nta kuntu nazagenda ngo nicare ngo mvuge nkumva ni ibintu binkomereye ariko nanone ndatekereza nabase iki kintu ko cyari kimbabaje
ko nari maranye na kigihe kinini nta muntu n'uyu n'umwe ukizi n'uwo nitwa hafi wanje atakize warabimuheshe narabimuheshe ibi bintu ubu ngubu ntabikoze ubwo imana ntiyazanamana niki cyabaye imbarutso mu biganiro wagiye ureba mu bantu twagiye twakira kintu rero cyabaye imbarutso abantu benshi bazaga bakavuga ku buzima bwabo akenshi nakundaga kubikurikira ariko bigeze ahantu habantu akenshi nyine bitewe n'aya mateka y'iki gihugu cyacu abantu baganiriye kuri buri buzima bwa kiriya gihe abagiye barokoka ukuntu bagiye babaho ukuntu byagiye bibagendekera nkumva n'ubuzima ari njye ubwanjye nta siporuta ndabaye nti ahari ntago ibi ngibi byanjye byari n'ibintu bikomeye byari bigiye kunyangiza kuko narabyiyumvagamo ko ngiye gutana pe ariko ndavuga nti kangarukira aha ngaha kuko nshobora gufata ikintu nkakimika urumva njye nari narimitse ikibazo mvuga ni iki kibazo ubwo nakimitse reka nibanire nacyo nkumva no kuba ndi njyenyine ngagitekerezaho biramfashije wenyine ukaganira nacyo ukirirwa tukaganira rimwe na rimwe nakisetsa kubera icyo kintu ubundi nkanirakaza mbese byaba na ngombwa tukanatongana njye nacyo ariko ndabaye kandekura ibi bintu inzira rero yabaye iyo ngiyo y'ibyo biganiro inzira ibaye iyi ngiyi ariko nabo hari abagufashije abo nyine bagiye banyura aha ngaha gutya ubwo urumva ko njye nabumvaga nahitaga nigarukaho akenshi nkunda kwisanisha n'umuntu runaka uri mu kintu nka wese iki kintu ukingezeho njye nakitwara nabigenza nte nkahita ndeba nyine ntafite aho ntaha nkahita ndeba ahantu undi wenda banyanga nkahita ndeba abantu bose bandeba nabi cyangwa se wenda mba nko mu rugo bakanyuma nk'ibyo nkumva n'ibintu nanjye ubwanjye gufata ntashobora ndabaye rero ibi kambirekure Rosine ati nanjye ndavuga nti reka mbirekure ni uburyo nanone twaganiriye n'umu specialiste mu bijyanye n'imitekerereze ya muntu witwa Dr. Ndagijimana Jean Pierre ajya tubwiye ko niba mubyibuka yatubwiye ko kugira ngo umuntu akire neza nyine cya gikomere bya bintu bye biba muri we abana n'abyaganira nabyo ko inzira ya mbere yo kubikira ari ukubivuga kandi ukabibwira abantu ukumva sosiyete kwakiriye umuntu akubwira ati nta kibazo ibyo nta ribi kumva nyine ko ari ibintu bibaho abantu bakakubwira bati abantu bakakubwira ko bagukunda abantu bakakubwira ibintu nyine ku buryo wumva ko ka kantu k'akazu wagiye ukakabamo wenyine we n'icyo kibazo cyawe mukajya muganira ukumva ko kavuyemo nabyo ni inzira nziza reka rero ko twumva ukuntu Rosine byamugendekeye byagenze gute inkuru ngira ngo itari buze kunyorohera kuyivuga ariko ubanza ufate icupa ry'amazi umwe rifata umweho si byo kugira ngo ntabwo biba byoroshye ariko nyine birashoboka ubwo ngenda avuga nkura kuko nibwo nimenye namenye ubwenge mba mu rugo kwa nyogokura ari umuryango munini mugari w'abantu basa naho begeranye cyane kandi babana neza mu rugo kwa nyogokuru nyine urumva twabagamo turi abantu batandukanye ariko abari biganjemo cyangwa se hafi ya bose bari n'abuzukuru twarabuzukuru umukuru wari uhari yari umukobwa we w'imfura yego ari nawe wari mama wanjye ubwo nari bucurabwe rero ndibuka nari umwana utese kubera nyine urumva kera sinzi nimba ubu bikinabaho umwana iyo yabaga ari bucura hari ukuntu byabaga bitandukanye n'imibereho imibereho ye n'iy'abandi hari ukuntu yasaga nayo itandukanye babaga bamufashe neza mu buryo bushoboka niwe n'umugati niwe wenyine wawuryaga sinzi niba wenda icyo gihe nararyaga njyenyine ariko uko biri kose hari umwihariko nasaga naho mfite ntawugira ariko cyane cyane bikaba kuri mama wanjye ntabwo wenda icyo gihe natekereza ngo ese bungo kucyo nkunda numvaga ari inshingano umubyeyi gukunda umwana we numvaga ari ibintu nyine biraho ariko noneho n'abadukikije ubwo urumva hari abakobwa n'abahungu ba nyogokuru bose mbese twari duhuriye ku mbuga imwe urumva bose bari bamuzengurutse bwari ubuzima nakita ko ari bwiza kuko ahantu burya ubana n'abantu mubanye neza ikintu icyo ari cyo cyose ndatekereza ntabwo gihita gipfa kuza ngo kigukome ukuntu wumve ubaye nabi
kuko icyo gihe nubwo nari umwana hari ahantu naragendaga nk'isanga hariya nk'isanga na hariya nk'isanga mbese n'imfite iwacu hatandukanye kandi hose hari mu rugo muri make kimwe na bagenzi banjye bose twabanaga aho ngaho babuzukuru ngeze mu wa kabiri primaire habayeho akantu ntari nsanzwe numvaga nyine ko katanabaho mu buzima ndabese habonye nyine nako nandwo nakabonye narakumvisha hari umwarimu wanyigishaga mu wa kabiri kubera twari duturiye gutya ikigo neza cy'amashuri akenshi bakundaga nabo kwisanga mu rugo nimba wenda tuvuge yavuze se ntahakure agafatira nka ranci mu rugo cyangwa se wenda nko muri break nabwo ukabona aramanutse araje aje kwiganirira n'abakecuru barabakundaga nkweye nk'amata n'ibyo bijumba niba biyarakirira byari kera rero nyine icyo gihe ndibuka na mama ubwo ndavuga mama niko twamwitaga mama twese byangwa n'abantu bakuru bamwitaga mama hanyuma nyogokuru twamwitaga mama hari mama na mama muri make ubwo mama yari nyogokuru mama yari mama wanjye mama ari nyogokuru nuko mbese twamagaraga ngo ma hamenya guwitaba twamagara mama hakamenya uwitaba ba mama bubaho kabisa bajye bubaho cyane noneho icyo gihe rero yaraje barimo kuganira baraganira cyane agiye nko kugenda ngira ngo urumva umwarimu wakera iyo yazaga no mu rugo wabaga wumva ari nk'ishema ntube wahegera ahantu ariko kuba wamushuje gusa ariko ukanaguma hafi rero sinzi ukuntu nari mvuye nko muri salo aho bari bari nsohotse numva ngiye kugaruka deja nagiye hanze ngiye kugaruka ngo nicare muri salo numva ntago barimo kuvugana neza numva mama arimo arihaniza umuntu pe aramwihaniza amubwira ati icyo kintu n'undi uwo ari we wese uzi igitekerezo akibagirwe kuko nzaramuka mbyumvishe ko byaturutseho ni ukuri ntabwo tuzamerana neza yari umuntu uri strict cyane yagiraga impuhwe pe akunda abantu bose bamwisanga ariko mwahurira nko mu ikosa mbese akakwereka uko intama zambara nta bintu birenze mbese mwarimu aravuga ati ho yahumura nta kibazo bigomba guturuka ku burenganzira bwawe kubwira umwana amazi n'ujya ugira ntuze ugisoma yafate nta kibazo kugira ngo bize kukorohera uvuge utuje kubwira umwana ko uri mama we cyangwa utari mama we ni uburenganzira bwawe ariko uzabitekerezeho neza ubimubwire umwana rero numvaga ari njye icyo gihe kuko uwo yari mwarimu wanjye nta wundi mwana wo mu rugo icyo gihe twigaga mu mwaka umwe kandi nkatekereza nkavuga se abantu bose pe babyara banjye basaza banjye bakuru banjye bigaga nko kuri icyo kigo bose bari baraciye aho ngaho muri iryo shuri ry'umwarimu ariko nkareba nkabona kuko yari amaze no kundega ko ntumva imibare noneho aranamubwira ati imibare benshi barabiziraga n'igifaransa bikomeye ariko icyo gihe yanamumereye igisubizo cyiza aramubwira ati ariko se nkawe urambwira ngo umwana ntiyumve imibare ngo nze muhagarare imbere nyimwigishe genda ukore iyo bwabaga umwana amenye imibare kubw'amakuru ye nta niyo naje kumenya ariko byacaga andi masomo yarayikavaringaga icyo gihe rero byarageze ubu ritaye mu gutwi ndita mu gutwi ndabona se ubwo nimba ari njye barashaka kumbwira ko mama atari mama icyo kintu kinkoramo umutima uranankuka icyo gihe pe ndabyibuka ntabwo namusezeye agenda ndasubira ku ishuri ntabwo namusezeye nahise nihisha kugira ngo wenda batanambona bakabona wenda nabyumvishe bikaba nk'imbarutso yo guhita byose babimbwiraho noneho mu buzima bwanjye ntabwo njya mpfa kwibagirwa buriya n'akantu kabaye byari igihe cyose namenyeye ubwenge hari utuntu ducamo twose nkatwibuka ikintu kirankomerana ndeba nyogokuru ndabese mubaze nkavuga nti ntago yansubiza umuntu wese ariko nkumva ubwoba buranyishe pe ngeze aho ndavuga nti rero reka ndekere hatagira n'umuntu uko kubimbwira ntago numvaga uburyo umuntu mama ataha mama ntago nabyumvaga nta n'umuntu nashakaga ko abimbwira icyo gihe urumva hajemo akantu ko kuvuga ngo ntago ari njye cyangwa ni njye ariko uruhare runini
numva ninge umwe ko ari mwarimo wawe waje mu rugo kuya ko ari mwarimo wanje waje mu rugo ndaceceka icyo gihe ntajya nihunza n'abantu pe none ariko ndavuga ntago nzi nubwenge aho nabukuraga bwo kuvuga ngo reka mbiceceke ngo mbanze ngo ntege amatwi ngo nzashakisha hanaha numvaga gusa ndanavuga reka mbyihore birangire ariko nyuma uko mubonye akantu kakankubita nabona wenda mukoreye nk'ikosa antongaje ya gukubitana no kavugutisha urumva narubwo yajyaga apfa kunkubita ahubwo wankoraga niwe bameranaga nabi ariko nyine hari ukuntu umwana akosa byanga byakunda ntakubuze no kuvuga nabi nabona ahinduye mudu kavuga ntarabimbwiye karabaye nkafata akaringi kanjye nagiraga aho ngaho ngagacumbikamo agati hakagenda nje nkiruka icyo gihe wumve ko nta n'umuntu wundi nabyo nabibwiye ndicecekera hari musaza wanjye tuvukana yari yaraje aho ngaho nawe urumva muri make ukuntu ibintu byari binameze kugira ngo nako kantu kabi inkuru nyayo nuko koko nasanze atari na mama wanjye musaza wanjye nawe yaraje aza mu rugo atarahabaga yarerewe kwa papa urumva mama yarapfuye papa ashaka undi mugore mukuza rero urumva mama yagiyeyo nawe amukurayo amuzana mu rugo ariko wamuzana azi ubwenge kuko ndibuka ko yamuzanye ageze nko mu wa gatatu primaire mu kumukurayo ndabyibuka narabyutse mu gitondo arambwira ngo urumva baje ninjoro nasinziriye mu gitondo arambwira ngo genda usuhuze musaza wawe yaje noneho kubera yuko nari nzi yuko ubwo ntabwo numvaga ngongera n'abandi bantu tuvukana ariko ko aho hazaga abantu benshi pe hazaga abantu benshi bisanga abafamiliye abatari abafamiliye inshuti z'umuryango buri muntu wese yarazaga nkumva ngo nimba umuntu dufite icyo dupfana ubwo niba atari anti ni musaza wanjye ni mubyara wanjye ni murumuna wanjye cyangwa mukuru wanjye gutyo numva ni muri urwo rwego abimbwiyemo ndagenda ndamusuhuza sinamubaza n'ibintu byinshi nisubirira mu byanjye noneho rero uko yamaraga iminsi urumva yatuganiriraga inkuru zo mu rugo rwo kwa papa uko yarabayeho musaza wanjye uko yarabayeho uko bamufataga mbese yagiraga nawe yakundaga gutera inkuru z'aho hantu yabaga ariko nkabikunda akajya avuga ibintu akavuga papa nyine yavuga papa nanjye akanshyiramo kubera ko akanoneho nari mfiteho simbihakane cyangwa ngo mpite mubaza ngo papa gute ariko papa njye nari muzi noneho rero sasa ndavuga nti cyangwa se papa we urumva kera yajyaga aza akagenda ntabwo yanararaga yaza agahita agenda nkaba ndabizi ko ari papa ariko nkumva ngo wenda ni papa ariko utabana na mama yavuga papa ngiye tukabyumvikanaho noneho rero nyine icyo gihe nkumva namaze se papa mama batandukanye gute nkumva namaze se papa ubundi kubera iki yaje aha ngaha ataguma kubera iki yashatse undi mugore cyangwa se nkumva namaze nti se ubundi mama wacu ni umwe ukumva ufite utuntu twinshi wabaza twinshi ariko nkicecekera nkavuga ni wenda nimba kiriya gihe atari njye bavugaga ubwo musaza wanjye dutandukanyije mama tuvugana kuri papa wanjye niko nahitaga ntekereza nkicecekera ubuzima bugakomeza aho hantu nyine urumva twari benshi nta mwanya wo kwitekerezaho cyane wajya gupfa kubona akenshi twabaga dukina mbese biri aho ngaho noneho rimwe ndabyibuka yari yicaranye na mubyara wanjye ubwo urumva byari mu rugo rw'umuhungu nawe wa nyogokuru turicara baganira urumva njye nari umwana ariko icyo gihe ndumva nari ngeze nko mu wa gatatu wenda noneho bwo noneho baricara barimo kuganira bo sinzi nzanabaseka kiriya gihe baricaye bahindura izina rya mama wanjye umbyara bwite bararihindura bamaze kurihindura bakajya bavuga bati bamwise kabudensi bamwise kabudensi godansi niwe kabudensi utyo ntabwo nzi impamvu ariko bamwise abari uwo mu cyaro godansi abari uwo mu cyaro ntabwo nzi impamvu iryo zina ariryo bafashe ariko ubu mbitekereza bikanansetsa nkavuga ngo niriho rimwe nzababaza pe babaze impamvu babyitaga none icyo gihe urebye nari nzi ubwenge ariko ntazi aho nanavanaga numvishe ko aya makuru barimo kuvuga
ari aya mama we ntago nagiye kure yabo urumva mbere baricaraga urumva bo baraturutaga bakaganira ntago nabaga nabavugiramo cyangwa ngo nkore iki ariko niba nicari hano ndimo kwikorera utuntu twanjye nikinira inkuru yose icyo bavugiye aho ngaho cyose naracyumvise ndavuga ni rero uyu muntu ashobora kuba ari mama bakavuga ukuntu nyine uwo mubyara wanjye yamukundaga ukuntu yajyaga azakabakira utuntu yajyaga bakorera kera mbese byose ndabyumva birarangira uwo munsi urashira ubwo menya amakuru y'utuntu nyine yajyaga akora nkajya nisanisha nk'aba ati ni mama ariko bavugaga kabudensi ye pe iyo bashakaga kuvuga nk'izina ntagumva yawe ntabwo avuga ngo mama wawe noneho rimwe ndibuka mukuru wanjye tubonana bwa mbere kubera icyo kintu nari narishyizemo cyo kudashaka ko bambwira ko mama atari mama umbyara niyo nabonaga amakuru mashya ntago najyaga nyabaririza kugira ngo bitaza kuba imbarutso yo kuba bansobanurira icyo kintu ndibuka nabwo mukuru wanjye yaraje aje sinzi utugambo namubwiye twerekeranye na mama noneho ararira yari mutoya nawe urumva abana tuvukana bose twari tubonanye twese dukoze tuzi ubwenge noneho arangije ngararira arize ubwo musaza wanjye nawe yari ari aho twari turi kumwe arangije anshyira ku ruhande arambwira ati buriya rero ugenda umusaba imbabazi umubwiye kuri mama we kandi atamugira ubwo aba baravukana kuri mama wabo hasigaye ikibazo cyanjye numvise ko kabudensi we yarapfuye ubwo ngubwo na mama we nimba atariho kandi ari mukuru wanjye byanga byakunda mama wabo ni umwe ndagenda nyine icyo gihe musaba imbabazi biranarangira ubwo urumva nawe yari yararewe kwa nyogosenge wa masenge wacu noneho mu kuharererwa we yajyaga nawe atubwira inkuru yaho urumva abantu iyo babaga ahantu hatandukanye bakongera guhura nako ntago ari ukongera ubwo bagahura kuko ntago nta na rimwe twari twarahuyeho buri wese yavugaga amakuru ya ntabo noneho n'ayanjye yo barayabonaga kuko bari bari aho nabaga ariko nta kibazo kindi mfite pe numvaga nyine mu buzima bwanjye nta kindi nshaka kirenze ku byo mfite nkumva ntashaka undi mama nkumva ntashaka mbese nta kindi kintu nshaka bibaho igihe kimwe abantu bakajya baza bakaza mu rugo urumva aho hantu haragendwaga pe twari duturiye urusengero twari duturiye ishuri kandi urwo rusengero ni rwo twasengeragamo rw'abangirikani ubwo urumva abantu benshi bazaga aho ngaho n'abaturanyi urabizi ukuntu mu cyaro baba banibaniye bakaza haza nk'umuntu uvuye nka kure wenda utanzi cyangwa se wamerukaga andi n'umwana yahagera wenda mu cyaro nyine kuno mugenda mu nzu mugasuhuza abashyitsi baje uyu akamusuhuza uyu ni uwa runaka uyu akamusuhuza uyu ni uwa runaka ubwo barimo kuduperezanta njye bangeraho wenda tuvuge niba bicaranye nka nyogokuru ari bubaganiriza akenshi mama ntabwo yakundaga kuba ahari yangeraho akavuga ati uyu sinzi nta kibazo ndamuvuga mu izina nta kintu bintwaye mama uwo nitaga mama yitwaga Mukagitare akavuga ati uyu ni bucura bwa Mukagitare ubwo nkareba reaction umuntu agize rimwe na rimwe utaruherutse akanarira avuga ko se kuba ndi bucura bwa mama uyu muntu bimutwaye iki nkaba nkubise umutima kuri cya kindi ubwo nanjye nkataruka rimwe nkaba ndenze umuryango kugira ngo wenda hataza kugira ikindi kibazo kiba nkagenda ariko simbwire igihe kinini kubera n'ubundi nakundaga kugenda inyuma abana bakajya imbere njyewe nk'abakurikira abo twe turi muri generasi imwe n'injye wabarutaga bo bakajya imbere njyewe nk'abakurikira urumva n'injye wasohokaga nyuma nta wundi wabonaga nk'ibyabaye nanjye nasohoka simbabwira ibibaye ubuzima bugakomeza tukikenera buri gihe bikaba ibyo umuntu duhuye nawe mu nzira unzi uwe muturanye akangirira impuhwe akansuhuza mbyinirira ubona impuhwe zamwishe kandi ndi kumwe n'abandi bana ni nabo bato nibo yakabaye abyinirira ibintu bikanshobera ariko njyewe urumva nahitaga mbihuza buri gihe iyo akantu gato kabaga kadasanzwe narabihuza bibazaga ngenda nkura ndakura ubuzima urumva nta kibazo ngewe nari mfite imibereho byari ibyo nyine ndakura ngera nko mu wa aho byakomereye nyine noneho nkanababaramo gakeya naje kuvumbura amakuru ko mama yambyaye akambyara nyine akansiga ndi uruhinja rutaya rw'amezi
noneho mukunsiga nduruhinja rw'amezi ubwo urumva mama niwe waje kumfata noneho nge nkaze nko kujya nko mu gatanu nkajya nibaza ariko ubundi usibye ko nasaze ni gute umuntu yaba yarakonkeje kuko nge nari nzibere rye kubera nuko guteta nanacutse nkuza nkucutse ngiye ndabizi noneho nkibaza se umuntu yaba atari mama wakakonsa nese ko urumva umuntu umwana we mutoya yari mukuru cyane aranduta noneho nkavuga se ubwo yaba yarabyaye wenda uyu yamara kumubyara igihe kikagera kingana kuriya nkazagera igihe nzavukira gifite amashereka cyangwa se nkazavuka amashereka kimurimo ku buryo yanyonsa atari mama wanjye nkumva ntibishoboka nkaba yatiriko nanjye ndagacucu buriya ntago ari njye bavugaga undi mutima atiriko ni gute batakuvugaga noneho namaze kubimenya neza yuko musaza wanjye tuvukana mukuru wanjye tuvukana ni ko nta muntu ugeza ko ntigeze numva bavuga ngo mama wawe byagenze gutya ndumirwa ariko akantu kahoraga kangarura nkabaye ko buriya yakuyeho amashereka yo kunyotsa kuko njye icyo gihe numvaga nibuka naguyaye n'umunsi yancukirijeho n'uburyo yancukijeho uburyo byari bisekeje byose narabyibuka nkajya mbisetsa n'abantu ukuntu yancukije bishekeje ndavuga nti hoya ibi bintu ntago bishoboka ndibuka nabonye agafoto ubwo urumva yari mama wanjye umubyara wa nyawe na papa ari abageni kama mu rugo urumva naka kera noneho njye nkajya nkareba mu bifoto byinshi byari bihari papa we ko yanari muzi ndabimenya noneho ndangije mbaza mama ntari kuma ubu iki gihe ko ndeba wiraburaga cyane ati no kubera ifoto nese ubu umusatsi ungana gutya wari uwufite ati se urabona uyu nguyu wanjye wari mukeya inashwe noneho icyo gihe habura amahoro ayoberwa uburyo mfasha ku gafoto abayoberwaho nkakuye hari amafoto menshi cyane biramucanga hari umumama ni umuturanyi wacu nyine ajya akunda n'ubu aracyahari afasha mu rugo ibintu byo guhinga noneho araza icyo gihe yari ahari urebye aramubwira ati njye ngiye kubimubwira ariko urebye nawe yasaga n'abafashe umwanzuro byanamufatiyeho kubera ku gafoto mbona yikojeje hanze mbona agarutse mu nzu mbona abuza icyo afata mbona umwararize umumama bari kumwarariza arimo aramubwira ati nta kibaye ariko njye kuko mbizi ndabana reka mbe nciyeho araza arampamagara ati vayo hano ndagenda mageze agiye kuvuga uwo mumama aramubwira ati ariko mukagita ndakwinginze ibyo bintu bireke ahita we abivuga asohoka arira nanjye kubera ko nari mbizi amaguru nyabangira ingata ndisohokera umwirukanka inyuma cyangwa nawe ugiwe umwiruka inyuma njye ariko narahunze njya ahandi njyayo nisangira abandi bana turakina no kubyibagirwa byari ako kanya njyayo icyo gihe numva ntago nababaraga cyane pe kuko numvaga mu buzima bwanjye umuntu uzambwira ko uwo muntu atari mama njyayo tuzamerana nabi noneho hari ukuntu abantu bateye bo mu rugo ikintu iyo kibabaje cyane kitari rusange ntabwo bajya bapfa kukigarukaho barabyihorera noneho icyo gihe narahunze ariko ko yatwara nararanaga ntabwo namuraje ndabaye ati none nijoro yakomeza iriya gahunda akabimbwira uramuhunga ntitwararana ndabyihorera buracya mu gitondo ubuzima burako nawe yavaga ku bintu vuba ntabwo yabitindagaho ikintu niba agitekerejeho nagikora niba atagitekereje arakireka noneho ndahunga bigeze mu wa gatandatu primaire njyewe nari narimenyeye amakuru neza yuko mama wanjye yitwaga Therese atari ekereka ibya kabudense nari mbizi ko barimo kunjije ndabimenye mbimenya nabwo numvirije nyogokuru iyo hazaga umushyitsi mbona wagize cya kibazo nari mfite naragendaga hari icyumba cyari cyegeranye na saro ukajya mu cyumba ni ukuvuga ngo nabaga nkisohoka nkamenya ngo bari buhite bankurikizaho bamvuge nyine noneho yabona ntari hafi urumva yaramuganiraga akamusobanurira yabaga atabisobanukiwe cyangwa se akamubwira mbese ko byagenze muri rusange amakuru ndayamenye umumama rimwe aravuga ati ariko Therese agenda wari imfura iyo uza kubona abana bawe uko bameze ubu ngubu uritaye mugore Therese ndaryuma ndaceceka noneho icyo gihe urumva mu ishuri njyewe nandikishaga amazina ya mama
ngeze ku cya leta abarimu ntago birangiye mbizi urebye bari banze nimba narababwiraga ya mama bakayandika ntago mbizi niba barandikaga ya mama kubera ko bayaze nabyo ntago mbizi umwarimu umwe wanyigishaga mu wa gatandatu ngiye kuzuza fomu arambwira ati mubwira amazina ya mama urebye we ntago yumvaga impamvu icyo kintu naba ntanakize ambwira undi mu mama nawe wari umwarimu waho ngaho arambwira ati genda umubwire akubwira amazina ya mama wawe neza ariko kubera ko nari mbizi mpita amenya icyo ambwiye sinakibaza ngo ese ubu ngo ni ukubera icyaha kanya amazina ya mama kandi njyewe nyazi neza narayandikishije mu kindi gihe cyose ndabyihorera ndagenda kubera ko nabonaga ko ntareka kuzuza fomu ndamuhamagara yari ari muri ofisi araza ndamubwira ngo tica arambwiye ngo mbwira amazina ya mama ntago nzi woningi yari yaratanze kuri buri muturage wese wari utuye aho hantu tuzi cyangwa unzi buri muntu wese icyo kintu iyo yakivugagaho yahitaga nigendera kugira ngo atanamenya ko icyo kintu kivuzwe noneho ndambwiye se arambwiye ati cara arambwiye ngo mbwira amazina ya mama ati amazina ya mama wawe ati anyohereza kundi mama nawe twari duturanye n'inshuti yo mu rugo arambwira ati genda ubaze runaka arakubwira amazina ya mama wawe ndagenda njye wabo hose hari hafi aho y'ikigo ndamubura nsanga yagenewe no guhagarikira abakozi mu murima arangije ndamubwira ntingewe barambwiye ngo mbwira amazina ya mama wanjye mukobe ahita ndibuka yaravuze ngo amaye nka data ngo mubwire amazina amamagara nyine mu gasirino banyitaga ngo mubwire amazina ya mama wawe arambwira ngo genda uvuge ngo Mukagasana Tereza ubwo amakuru mba ndayamenye noneho byimvaho ko ari mama urumva namubwiye amazina ya mama wanjye ntabwo yigeze atekereza mama ndamubwira se nabwo nta n'ibintu byinshi twanavuganye yamaze kubimbwira njye mvaho mpita nigendera nawe urebye ako kantu k'ubwoba ko ashobora kuba yari yarakababitsemo nta nubwo yigeze nibura anagenda ngo aganize n'umuntu n'umwe wo mu rugo ngo amubwire ati umwana yaje kumbaza amazina ya mama we byaturutse he byagenze gute icyo gihe ndavuga nti byanga byakunda hari ikintu yababwiye yababujije urumva wowe ndabona ingahaye wa wundi niyo yahagana abandi bose ni ikintu bagombaga kuba baziranyeho ndagenda ndabyandikisha ku cya leta noneho rero ubwo urumva noneho bigeze kuri icyo gihe cy'icya leta ndavuga nti imana yanjye ibya leta primeri kera babimanikaga ku madirishya gutya umunsi azaza agasanga amazina ari ku cya leta saye ntagaraye ubu bizaba ngombwa akanyicaza ansobanurire ambwire ukuntu atari mama imaje nkayikurura nkanga kuyishyikira nkabaye ni wenda navuga ngo si mama nta use nzongera se niteteshe ubuse utuntu yanyweraga zongera tureke nkumva nanga ibintu mbyumva ndabwira rero mbwira mama icyo gihe yari yaranjyanye n'ahantu papa yabaga naragiye kumusura naho mukuru wanjye yabaga naragiye kumusura noneho nigira neza nk'aho ya nkuru nyizi twaba twihereranye twenyine na mukuru wanjye nkabizanamo tukabiganira nyine akajya ambwira ibyo asenga yamubwiye nyine masenge wacu akajya ambwira ibyo yamubwiye akajya ambwira utuntu nyine tumwe na tumwe urumva nawe ntabwo yari abisobanukiwe neza ariko mu by'ukuri we yari abizi ko adafite umubyeyi arerwa na mushiki wa papa musaza wanjye yari abizi ko adafite umubyeyi arererwa mu rugo kwa nyogokuru ni njye njyenyine utari uzi icyo kintu nkabona papa ntago yitabira inshingano z'umubyeyi mbese buriya ni ukubera iki ariko ko akunda umwana nta n'ikintu ababuze nkumva nyine ari ibi nkumva nta nyine ntakunda aho azaza iriya nzamubona natanaza nta kintu byo nabaga nanabitekereza mana yanjye icyo gihe bigeze ndabyibuka icya leta cyarageze ntabwo cyageze twamaze kuzuza fomu ari mu gihembwe cya kabiri mama ararwara yari ataramenya ko wamwandikishije reka ubwo njyewe nari nsigaranye impungenge mvuga ntikizaba nta kundi naramuka amenye ukuntu nandikishije iryo zina ubwo azaburana n'umuntu wambwiye iryo zina noneho ararwara cyane araremba aza kuvurirwa sehashika aje sehashika urumva amara igihe adahari twe urumva byari bikiri mu gihembwe cya kabiri ntabwo byatinze cyane yaraje
ageze mu rugo urumva babonye urebye ko indwara arwaye itavurwa ngo ikire baramubwira bati naza bari mu rugo mu kugera mu rugo nabwo barabireba bavuga bati rero uyu muntu kurwarira hano ntago ari byiza kati umujyane kwa muganga hafi ubundi noneho turebe icyo Imana izakora ariko ubwo aho hagati kubera bya bintu bya ba bantu bose buri muntu wese nahuraga nawe mukuru nagombaga kumukwepa ibintu biragenda bimbamo umuco none ikintu cyarangaje buri muntu wese wabaga mu rugo twari muri generation icyo kintu nari narakimwanduje twabona umuntu aho yango umuco w'umusuhuze umubwira uti wenda gutya na gutya urabizi mu cyaro guca ku muntu ntago bikunze kuba uramusuhuza nkareba ukuntu ngiye kumusuhuza nkarezo muhe nkareba iki mvuyeho none nkajya mutinya nta n'impamvu nanabizi ko wenda wanamuco kuvuga ati mwiriwe cyangwa ukamukora mu ntoki ukikomereza nkatinya abantu pe icyo gihe rero noneho na mama amaze kurwara bamugaruye mu rugo ndamutinya kumwegera nkamutinya nkavuga ni buriya namara kubona arembye cyane azambwira ati gutya na gutya mwana wanjye utuntu nk'utwo ngotwo ndabane oya mama ndamutinya pe ndabyibuka nyine kubera yuko nyine no mu rugo babaga babizeye ko nyine kuba atameze neza ubwo wenda nanjye muri njye hashobora kuba harimo ikintu kitameze neza ubwo nyine marume wanjye anjyana iwe nkajya nyine bariho urumva ariko n'ubundi ntaho mu rugo gusa ariko kurarana urumva twagombaga kuba turarana noneho kugira ngo ibyo bintu babyirinde njye njya kurara ubwo twahitaga ruguru kugira ngo wenda bize kunyorohera noneho pe mbona uburyo neza bwo kwihisha nkabyuka mu gitondo nkagenda nyine nkabaza nk'umuntu uri aho ngaho mbese mama ameze gutara yaramutse neza ye nkahita nsubirayo we ntamugezeho simurebe ndabitinya ndabitinya noneho urumva aho mu rugo nta nubwo yahitinze bahise bamusubiza kwa muganga bamushubije kwa muganga ubwo urumva abayo ntabwo yanatinzeyo nabwo cyane ariko urebye byafashe amagahe kuko urumva byabaye turimo kwiga besitiri n'ubundi byaje kurangira tukiga twari tutaranafunga mama ndamutinya ntinya kujya kwa muganga urumva kujyayo ubwo nyine bagombaga kutworera tukavuga ati igihe kiniki muzitegure tubajyane musore mama kubw'amahirwe icyo kintu ntikibi noneho ndibuka ariko buriya utumva mvuga gutyo ngo ugire ngo ngere no mu bintu nateganyaga ko yapfa ngo nubwo we ntabwo ibyo bintu nabyumvaga ngo we ntabwo yanapfa ntabyo nabaraga icyo nibuka nuko twajyaga twicara n'abandi bana buri mwana akavuga ati ngewe mama apfuye byagenda gutya uyu mama apfuye ngewe nkabaye ati buriya ngewe burya badushyingurana ariko numvaga bidashoboka ariko numvaga ibyo bintu bitabaho noneho ndabyibuka ariko wa gatandatu hari umuntu duturanye wari wakoze ubukwe tujyayo mu bukwe bwe noneho ariko mu kujya baratubwira ati noneho ejo ku cyumweru muzitegure nituva gusenga tuzajya gusura mama dutaha ubukwe muri iryo joro nyine urumva twatashye bwije bishyitse mu gitondo urumva twararyamye turasinzira hana rero nabo gufatiraho iyo bazi ko buri buke ntibajye ku ishuri turaryama koko ariko mbere twajyaga tuzinduka pe kubera ku cyumweru ntabwo twazindukaga cyane nk'uko wazinduka ugiye ku ishuri ariko wagombaga kubyuka kare kubera urumva twajyaga muri Sunday school twaririmbaga muri korari mbese byari bimeze gutyo icyo gihe ntabwo tuzi ukuntu byagenda twebwe twikanguye misa yatangiye kumva urumva twari twegeranye mbese ubwo byagenze gute mu rugo nyine aho hari umuhungu wahakoreraga aratubwira ati rero ubwo uwo marume twamwitaga baba ngo baba yavuze ngo ntimujye gusenga ngo hano hari buze abashyitsi mu gitondo noneho ndavuga nti dusabe gusenga se kubera ko habaye iki ati hoya ntimujyeyo niko yavuze ese ubundi we yagiye gusenga kubera ko we ntabwo twasengeraga ahantu hamwe yari umupasiteri ku rundi rusengero rwanyine rutari urwaho twasengeragaho kubera ko twabyutse bwakeye twumva ko we yazindutse agenda aravuga ati erega ntimujyeyo nawe ntabwo yagiyeyo ati kubera yuko ati shangazi yaje kumubyutsa mu gitondo mu gicuku ngo babahamaga ngo arababwira ngo mama ararembye ngo bajyeyo akivuga mama ntabwo nkubeshya narwaye agakanzu
umva ubuzima burahagaze eh ndavuga nti byanga byakunda nimba rembye kuko umuhungu we nta n'imiyaga yankiremo yarambwiye atahubwo ashobora kuba ari bunate ubwo noneho cya kintu cyo kubaho ntashaka kwerekana ko mbabaye kubera ikintu kimwe namenye ntashaka ko hari umuntu wenda wambwira amakuru atari meza noneho byaje no kumviramo kujya nifunga cyane umubabaro duhuriyeho n'abandi akaba ariwo mbabara ubwo wangenyine nka wimenyera ukarwana nabyo nkarwana nabyo kubera ko nabaga mvuga nti ubu wenda baratekereje bati ubwo yumvise yarembye yaraje yisaze biraje bibe nabi nkarwana nabyo icyo gihe ndavuga nti ndabyibuka nafashe agatabo k'indirimbo kari kari aho ngaho magararaho kari kari ndaziririmba koko ndazimanuka ariko mfite ubwo mwumva nk'ikintu mu mugongo nyine cyarekotse ndavuga nti ibi bintu ntabyo aravuga ati hubwo mureke dukora amasuku mumfashe dukora amasuku hano ati kuko byanze bikunze buriya nibava no gusenga abantu bose barahitira hano noneho wumva we yakonfirimye yuko ibintu byarangiye ndabanireka njyepfo numva ukuntu ibintu bimeze ngezeyo mbona buri wese arafata iki mbona buri wese arafata iki nubona bwe mwaramutse ntiyanyumvishije ndavuga nti ibi bintu ntabwo noneho ndangije mbonye umuntu sinzi umuntu wampamagaye ndavuga nti buriya agiye kubimbwira ndongera tena nca ruguru ndabura urabikwepa ndabikwepa ndaceceka ntegereza ikigiye kuba wa mama wambwiye izina aza mu rugo aje urumva niwe wazanye inkuru yo kuvuga ko byarangiye inkuru ndayo ko mama yapfuye ubwo urumva buri mwana wese aho ngaho urumva yabuze icyo afata wicaye uhagurutse ugiye ugarutse biranga pe icyo bakubwiye gukora ntugikore mbese ubwo buratwisha icyo gihe ndifunga cyane kuko ndabyibuka yabivuze ntago ari njye yabibwiye yabivugiye ku irembo ndi muri salo njye ndabyumva mpita nsohoka njya muri tuwarete ndifungirana maze kwifungirana ndicara ubwo urumva nari ntangiye gupanga imipango y'ukuntu ibintu bigiye kugenda njyewe naravugaga nti mama ntago yasiga ibi bintu ntibishoboka byakanga byakunda ndashaka inzira biri bunyuremo ku buryo nta muntu hano uri bwongere kumbona njyewe numvaga ndi bwihishe ntibambone kandi nyuma y'icyo gihe ntawe uzongera kumbona nicara muri tuwarete ndicara umwanya munini icyo gihe nta n'amarira nabonye gusa nari mfite umutima udihira nko mu kanwa tera popopopo nta n'intege mfite ndabona rero ndacecekaho umwanya mutoya nanyije nigira inama ndavuga nti kugira ngo birangire njyewe ngiye kwikaruma ngende mbese ubwo nimba uri uturira duke turi bunshike urumva kubona abandi barira byanga bikunda nanjye biranyatira nkahita nanarira ahubwo nari nzi guhunza umutima ibitekerezo ntashaka pe kandi bikankundira nimba nkavuga sinimvisha uko yapfuye ariko kandi nanone nkaraba ati ntabwo ndi burya cyangwa ngo mbabare ku buryo biri bukomere cyane abana twari turi kumwe urumva ntabwo byagenze neza ariko kubera ko nasaga naho mbarutamo babonaga nkomeye nabo bagakomera ndabyibuka nabwiye uwo muhungu nti reka twoze ibyombo mbwira uwo mwana umwe ni mubyara wanjye nimvayo twoze ibyombo abonye ntari rumva nawe arihanagura yihanaguye twoze ibyombo haza abandi bana bari inshuti zanjye urumva duturiye primeri bose urungano rwose nyine aba hafi twari dusanzwe turi inshuti muri karitsiye baraza urumva uje arira yasanga twe tutarira nawe agaceceka noneho turaganira twibereye aho ngaho twogerezaga ibyombo hazamuka undi mubyara wanjye wari urepfo araza aravuga ati ariko mama yapfuye namwe murimo koza ibyombo kubera ko nta n'umuntu wari wakabitubwiye icyo gihe twabyumvise twese ari uko umuntu abivuze noneho buri wese yabonye umwanya wo kurira biseruye noneho abana bahita bagenda bifungirana mu cyumba numva mu rugo nyine abantu bahita bamanuka urumva mu rusengero byahise bimenyekana ni hafi cyane kandi twari konekite cyane n'abantu baho ngaho ntangira kubona abasohoka bamanuka mu rugo baza mu rugo nsubira muri tuwarete niyicariramo ndicecekera bongera ujya kwihisha ubwo urumva baje mu rugo aho basanga abana baririra mu cyumba barabahoza bamaze kubahoza urumva bamanuka epfo nanone kwa mukecuru kwa nyogokuru ubwo urumva abantu bagenda bamanuka baza mu kandi kanya nyine abana bigana n'abandi bo mu rugo n'abahungu n'abakobwa bo mu rugo nabo bigaga aho hafi nko kuri apecom no kuri islamike tubona nabo baramanutse
ni mukagoroba nka saa cyenda noneho bishitemo nabo baraza baradufasha baratujyanye ngo tujye kwiyogoshesha tayari ndavuga ni kabaye ariko icyo gihe pe ndibuka narananutse umunsi ikabutura nambaraga ntabwo yanwiraga mu nkagenda ariko nyine nkavuga nti nimbira ubu ngubu abantu bose ninjye bareba bagiye kureba ukuntu nyine wenda buri wese ahise yibaza tu barasigara gute buri wese nkumva n'icyo kintu bagira njye nkarwana nuko icyo kintu kitari bunabeho twavuye kwiyogoshesha dusanga mu rugo nyine bamanitse amasonorisation hari abantu bateye intebe z'urusengero aho ngaho baracuranga indirimbo nyine za gospel baracuranga noneho ndabaye rero njye numva nani ndashaka kuryama njya kuryama pe sinasinziriye nyine nagurura byumva ntabwo nasinzira ariko icyo gihe usabe nashatse amarira ngo ndire ndayabura byaturutse muri ya kamere wari warihinzemo ni ukuvuga ngo icyitwa amarangamutima njyewe nakikuragamo ariko kandi nkayagirira imbere kugira ngo nyine hatajya nk'umuntu ubibona inyuma bya bintu byo kongerera imwe bigakomeza cyane biranga pe ahubwo nyine agahinda karanyegura ndasinzira maze gusinzira nica urumva nka saa kumi n'ebyiri numva bacuranze urumva abantu b'abakristo amakorali yagombaga kumanuka iryo joro abantu barara baririmba barara bameze bati urumva umuntu yari yaranarwaye barabimenye nyine ko ari uwugenda bigeze nimugoroba nyine ndiyicarira nkajya agenda nkicara mu bantu inyuma ahantu abantu batandeba wa mumama wa mbere nabajije ibyo akanyohereza ku wundi arandeba we naranamukwepaga cyane yaje no kubimenya yuko mukwepa aranabimbaza noneho arandeba nyine ngagira agahinda urumva buri muntu wese aho ngaho yahitaga areba aho ndi ariko n'abandi urumva byari akababaro muri rusange mu muryango nta n'icyo rwose navugaga ntibimbabariye abantu bagendere muri ibi bintu be gukomeza kunyitaho ndangije ndashishika ubwo birarangira iryo joro bishyitsemo hagati nyine urumva tujya kuryama mu ijoro abana mu gitondo babyuka ari gahunda yo kumushyingura ndibuka amarira ya mbere narize hari umwana wari umaze iminsi aje kuba mu rugo nawe yari avuye iwabo apfushije papa we urumva ni mama wacu umugabo we papa w'uwo mwana yavukanaga n'umugabo wa mama wacu nawe aza kwa mama wacu urumva nawe twari turi gutya batubwira kujya kuzana indabo ahantu tugeze umwana aricara urumva avuye mu gikomere cya se ashyitse aha ngaho n'ubundi naho biranze hapfuye umuntu yari atariyakira umwana twicaye gutya rwose ararira njyewe nashobora no kukubona urira nkakubuza nihanukire cyangwa se mu kimwe nkaguseka ukabireka umwana ararira ariko arize birananira kwihangana nanjye ndarira icyo gihe ariko gutirira ni uguhita ncaho ntabwo wabaga wanaribona kugira ngo abantu bataza kukubona ndabona ni hoya reka nkoreshe uko nshoboye ibyo bintu bye kumfata cyane kuko nabaga mbizi ndize kumpoza ntabwo byabagaho n'ubusanzwe niwe wabaga ari bumpoze icyo ari cyo cyose niyo wamvugaga mu gitondo ari buze saa kumi n'ebyiri aho yaziraga nagombaga kurira kugira ngo ampoze nkabaye nise ntangira gutekereza atanahari ndaceceka pe ibyo nikoraga byose bidashingana byikoraga ahari yaba adahari nkaba seriyeze ku buryo utanamenyaga ko ari wa muntu noneho icyo gihe urumva byarabaye ajya gushyingurwa ntekereza kumureba ukuntu basezera umuntu numva nabyo sindi bubyakire ndibuka badushyize muri salo ahantu yari ari ku murongo urumva nari ndimo agomba kumugendaho mfata ururabo rumwe rw'umwana yari afite ndushyira nk'aha aho umutwe ubwo wari uherereye ngendeba hanze ndeba hanze ndavuga nti ntabwo ndi bumurebe ndiyemeza pe icyo gihe nibwo nabaye nk'uhambuka nanone bwo ndarira ariko twari abantu benshi barira ntabwo ari njye byari bufate cyane ngo babyiteho ngo bipike abantu babibone ko ndize cyane igihe cyose narigaraga ncunganwa n'umuntu wandeba ariko kwa byagenda ka rusange urumva yakundwaga n'abantu benshi pe uruhure ndarira icyo gihe noneho umumama wadutwaye nyine adufashe nkanga umuntu ndandata nkabaye si ubu
uba urumva narembye arumva meze nabi ndikomeza ariko nkumva ibintu bigiye kuvugirwa nkumva cyo kintu kiri bugaruke bambwire uko natari na mama bambwire wende cyane abana be bavuge ntibakuvuge nibamvuge nkumva ibyo nabyo simbyumva urumva nayo mukuru nengeze mu gatandatu ngiye gukora icya leta ndavuga nese ibi nimpaguruka ndira nkuko nariraga kuko urumva twebwe twagenze imbere ya serikeye bo baraza badufasha nyine tugenda turira birumvikana ngeze imbere nicaye gutya baduhaye agateba aho turi bwicare ndabira ndabara ibintu bigiye kuvugirwa nabyo sindi mu byakira ngiye nakoraga icyo gukwepa gusa ndavuga nti nimpaguruka ndira baragira bate baravuga bati buriya ntaga byumvishe neza arahungabanye ndihanagura neza ndimunyamunya ndahaguruka nca mu gikari nk'ugiye kuri toilette ndagenda nicara inyuma hafi neza ya toilette maze kwicara umumama umwe arambona nicaye narasutamye nyine ntera umugongo nk'ahantu abantu bari bari nsa nk'ureba imbere maze kwareba umumama numva aravuze ngo disi yihanganye agahinda ubu araje nandebe wenda mpumurize ibi bibe nabi ndabona ndeka nkwereke ubwo urumva twari iyo mbuga yo mu rugo ni nini cyane yakira abantu benshi noneho ndavuga nti kugira ngo mbacemo abantu bose bari bamanutse reka njye nsubire ruguru uko wa marume ubundi njye mpagarare yo mu gikari ibi biri we bivugirwa hano ni mikorofone ndi bube mbyumva byose ubwo nibavuga bati turayimanutse tugiye gushyingura nanjye ndahita manuka mfata ibyanjye nkomeze ngende byarangiye babavuza abana be ntabyo numvishe narihishe warihishe ngiye nacunganwaga no kuvuga ngo tumanuke nyine bagende ibyavugiyeho byose nta na kimwe numvishe ibindi byose byaje ari sitore namenye nyuma wamenye nyuma abana bavugaga nyine basubiragamo noneho nkoresha uko nshoboye nkajera umubabaro ku buryo nagombaga kubabara umubabaro rusange w'abantu bose ariko uwanjye nkareka kuko urumva byanze bikunze hari n'ukuntu wenda umuntu atumvaga ko byaba n'umwihariko kuri njyewe ariko nanone kuko njye muri njye byari umwihariko nimba yari mama wacu twese twamukundaga yadufashaga buri muntu wese yari afite uburyo azi kumanajinga abantu bamuri iruhande pe ku buryo buri muntu wese yagize rosi ikomeye icyo gihe turamanuka noneho sinongeye no kurira turanamushyingura biranarangira pe sitore rero zagendaga ziza nyuma nizo zatumaga ntakira ibintu bimwe na bimwe babikubwiye ryari nyuma urumva twaraganiraga mu gitondo n'abandi bana baho mu rugo ndibuka twari duhagaze umukobwa umwe mukuru umubyara wanjye wa wundi waganiraga akabudensi aba aravuze ati se mana yanjye ibi bintu turabigenza gute ni ukuvuga ngo mama aragiye ninde tuzongera kwita mama icyo gihe twese turarira twaraga kandi tugaseka tukarira duse sinzi ikintu cyari cyaratujemo cyo kuvuga ngo ntitukababare cyane ku buryo n'umuntu wese abibona ntabwo byabaga niyo byabaga mwagombaga gushaka mudi ibyo bintu bihindura biraba urumva ubuzima bwa nyuma aho ngaho gake gake byari ibintu nyine nkatekereza ukuntu nari buzajye muri segonde ibintu byose nari narabipanze ukuntu tuzajyana akamerekeza ukuntu utuntu twose twazangurira twose naradushyize ku murongo ndabona ni rero reka nkwereke ibintu reka mbyikuremo njye mpanga kubyikuramo ngira ngo ibintu mbyikuyemo mpanga kubyikuramo ugiye muri segonderi ngiye gukora icya leta ahubwo na nyuma yaho gatoya njye nahise mpanga uburyo ibyo bintu byananga twese yagiye kwa kwiyahurana nawe ntabwo byabaye kubera ako kantu kanjemo ko gukomeza amarangamutima ndavuga nti ariko umunsi umwe no gutarongera ntabwo byari bushoboke kuko nari nsigaranye nyogokuru wanjye nawe nkomeyeho nkumva nabyo ntibishoboka kandi nanone nkaba gutarongera ubwo se nanajya he ntabwo nahumvaga ako kanya mpita ibintu mbyivanamo mbyihanagura muri barikani umvugiye mu cya leta wabyivanyemo nta n'icyumweru cyashize nasubiye ku ishuri abana baranatungurwa gutigarutse ute ndagahane none se byabaye byarangiye ndiga nkora icya leta uranatsinda ntabwo natsinze sabe ntabwo natsinze icyo gihe naje mu bintu by'ibyiciro gusa sinaje muri yo segonderi wizaga na hehe ubwo urumva njye byabaye ngombwa ko njya gutangira kwiga kuri isilamike cyari ikigo kitwegereye
igihembwe cya mbere njyayo kwigayo ariko ubwo urumva byanze bikunze nagombaga hari umushinga nabagamo wishyuraga amafaranga makeya mu rugo nabo bakaba bari bwongere hayandi njya kureba papa nawe rero nyine uzongera kuri ariya amafaranga ndiyo nta nubwo numvaga ko ibyo bintu byanjemo gusa nkabaye ko ari papa wangiye kuki atandihirira noneho ndangije aravuga ati nta kibazo ntangira ishuri biraba ishuri bishyitemo hagati wa mushinga uravuga uti abana bose dufashe bagiye icyo gihe amanayini yazi yari yaraje bagiye kwigayo kuki umwe yabavamo kandi ikindi naga aya amafaranga azagira ate azatangwa iki gihembwe ubwo urumva byabaye intambara kuhankura bamwe bati arakomeza yigeyo abandi bati umushinga uti naramuka yizeyo muzamurihirira kugeza na kaminuza nyine papa hari ugiye kumusaba amafaranga yari yaguhaye ndakubwiye ngo iki cyangwa genda nyine utangire wige nta kibazo igihe cyo kwishyura nikigera nzaza nishyura cyangwa nyohereza reka ntabwo yishyushye ndabumbwira rero mukuru wanjye ubwo urumva n'imfura ya wa mama arambwira ati jya kwiga aho abandi bana biga ubwo se uzibuza amahirwe yo kukurihirira na kaminuza ibi ntambara kubinyumvisha ariko kubera byabaye n'amahane y'ukuntu nyine njyewe navuganye na papa biturutse kuri mukuru wanjye nyogokuru atabishakaga nyine aba nk'umutonganyije mbonye ko agiye kubabara ndabona ntihoye mama byihorere njyewe nzajyayo ubwo urumva ariko byabaye ngombwa ko buri wese agera ahanyumvisha buryo ki bigomba kuba urabyumva ndabyumva njyayo ubwo urumva uwo mwaka wose niho nawize biza kurangira uwo mwaka urangiye ngira ngo nyine biba amahire njya kwiga muri interna mu kigo cy'abapadiri kiri hariya muri Kayonza Rukara ngezeyo bya bindi wari warabyibagije by'uko mama yawe urumva byangumye mu mutima wanyine inyuma ariko ikintu cyo kubabara no kwikarakasa ngo mama yagiye kirashira kirashira noneho bimaze gushira ariko buri gihe nkareba uko akabazo kavutse uko wenda urumva hari ukuntu iyo muri kumwe n'abantu benshi ugafatwa bitandukanye n'abandi bantu hari ukuntu bitabaga ari na byiza nyine byose nagiye mbitekerezaho nkuze ubwo umuntu wese utaramvugaga neza numvaga ko atankunda nkumva ko wenda ubwo ngubwo ari ukubera ko na mama adahari ubwo bagiye kumfatirana mbese kandi wenda ari no kunyaha bisanzwe ndangije icyo gihe nyine akabazo kose kavugaga nibwo nababaraga nkamutekereza ngo wenda niyo bahari yari kuhita abigenza gutya nari nzi sitarategi ze z'ukuntu akoramo ibintu ako kanya bigasobanuka ngeze ku ishuri ubwo urumva nyine ibyo ndabyirengagiza nkajya mbyirengagiza ntabwo byanyicaraga ikintu kinini gusa byanyicaga mu mutima ariko hanze ku bantu turi kumwe nta n'umuntu wabaga yumva ukuntu ngewe ntaba ntafite mama uwo mwiganaga se bari bazi yuko ufite mama ubwo kereka inshuti zanjye nizo zari zizi yuko ntawe ufite harimo umwana w'umushuti wanjye uzi ibintu byose nyine urumva nawe namunyuriragamo nkamusubiramo njye byageze aho ngeze muri interina bikomeye nibwo yongeye kungarukamo sabe ijoro ntamurose ntiribaho ndamurota pe ariko njye mu kumurota nkajya numva ni byiza noneho uko murota nyine wo kumva ari byiza nkumva ni byiza ndangije mu wa gatatu urumva byarangiye nsinzi cya leta ikigo bari banyoherejeho habani kure mu rugo biba ngombwa ko batemera ko njya kwigayo nza kwiga hano muri Kigali noneho ubwo urumva narigaga nkomeza mfashwa na musaza wanjye ubwo niwe wari bucura bwe bwa mama noneho nza kumva amakuru ko nyuma ari we yansigiye ariko ansiga nawe nyine anihana atanze nk'akantu ngo nabwo ari akawiningi ko kutazabwirwa cya kintu kandi njye nari narabimenye nkajya mbura noneho ntangira kwibaza ni gute yarinze apfa utaramenya ko ari ataramenya ko nta muntu uranyicaza ngo ambwire ngo mama wawe byagenze gutya ni ukuvuga ngo nafatiyeho uwapfuye siwe mama wawe siwe mama wawe mama wawe yapfuye kera kera nyine uruhinja ntabwo bigeze babikubwa nta muntu uranyicaza ngo ambwire ngo gutya ngo na gutya ngo byagenze gutya ngo nyine ahubwo nyine icyabayeho buri muntu wese nyine byaje kurangira barabura wese mama akigenda bakavuga nyine nkumva noneho bamuganiriyeho barabivuze nkumva uyu even na musaza wanjye ntabwo yigeze ambwira ngo
byagenze gutya na gutya nge nafateho mu kigare tu nkomerezaho ubuzima burakomeza noneho ndika ngeze nkaho nubundi ubwo urumva wenda nihute ngera aho nashoje ishuri ariko ikintu cyabagamo ntabwo najyaga ndyama ngo buke namurose noneho ngeze nko muri 11 naje kujya numva ko kurota umuntu wapfuye ngo atari byiza nkatinya kugira n'umuntu mbibaza ariko ndavuga nti si ibi bintu ko murota buri munsi ubuzima urumva bwari butarankomerana mvayo ndanjya mu rugo uko bwije nkamurota uko ndyamye nkamurota noneho ntangira kujya ngirwa namurota nkagira ubwoba bwacya mu gitondo nkatinya kugira uwo mbibaza nzi Kigali nyine ari nje mu kazi mu gihe nyine ugurumva Kigali ho noneho bigeraho ubutangiye nk'ubuzima ubutangiye nka wowe wanyawe ubutangiye kuba wowe no kwishakira nta muntu kureberera ntacyo ugurumva igihe cya mbere utangiye uruhanya byashikamo hagati noneho ukaza kumenya ko ubuzima bwawe ari ubwawe noneho niho ibintu ubundi byagiye bikomerera cyane ikibazo cyankubita nkareba mama ugatekereza kuri wa mama noneho ngiye kugira ngo niyorohereze urumva mu nzozi na murabe mu nkajya nicara naba ndeba urumva abantu bose twatwe yajya gutuntu twinje tudukorya dusekeje nkamenya kudusubiramo rero nkadusubiramo abantu bagaseka ariko ngiye ndimo ndagira nte ndimo ndiyorohereza kugira ngo nyine muvugeho tunumve ko tutari kure nuko birangiye icyo gihe ndabyibuka nari umushomeri ariko nikiragiye n'ubundi nari naramaze no kureba Misimbi TV narayirebye urumva nkumva umubabaro w'abandi rimwe nawe nkaraba bakaba abantu bicara hari bakavuga kuki koko babivuga kuki bivamo ko giye se mbabara nkaba njya kwinjira mu tore bakicecekeye ibi bintu ubu bari mu bice nkanafata yari abantu turi kumwe wenda rimwe na rimwe tukabaseka ariko njyewe ka kantu k'imbere muri njyewe ko kugira akantu kumwe ariko numva isomo nkaba narikuyemo ukagendana naho gasomo nkagakuramo ariko ubwo urumva nanabikerensheje kugira ngo hatajya nubona ko ibyo bintu bimfasheho ka kantu ko kwigurutsa ibintu kangumyeho no gukwepa abantu kakangomaho noneho ubwo urumva muri icyo gihe cyo nyine cya lockdown kigeze nkajya ndeba cyane amafilime nkumva ibiganiro byawe wenda no ku yandi macanozi nkumva abantu rimwe na rimwe barakubitetse ariko pe nkakomeza nkababara ariko nkavuga nti se ibibazo buri gihe ikibazo cyankubitaga njye nahitaga ntekereza nkavuga nti Imana yanjye ubu mama koko yaciye yagendeye iki nkumva ibintu bimeze nabi icyo kuba bataragarutse kukumbwira ko ari mama cyo nageze aho ndacyacya ariko nsigarana ikibazo cya mama kumubura biranga pe nkaryama nkamurota naganira nkamuvuga ibintu bikajya bindi ngeze aho ngaho rero ikintu nakoze mu kubyumva noneho rimwe na rimwe nangira kwiga kujya nsenga nkavuga ati kurota umuntu wapfuye ntabwo ari byiza ngo ugere ko warebaga ibiganiro dukora babawe narabirebaga koko noneho bivuyeho nkanakurikirana wa muntu wababaye cyane nkavuga ati uyu muntu yavuze ku kintu nkareba titire nkamenya ngo uyu muntu ikintu yavuzeho gishobora kuba gikomeye akaba ari cyo nkurikirana nkakireba n'amakupure kenshi nakundaga kuyareba ariko cyane cyane ibyo bintu nkumva umuntu ukuntu yabayeho nkumva umuntu ukuntu bamwanze aho yabaga nkumva umuntu ukuntu yabaye atazi ko afite n'iwabo akamaramaza noneho ejo bundi nkajya kubona abantu babona imiryango nyuma y'imyaka nka mirongo ingahe barihebye cyangwa se abandi ugasanga ba nyina baranze kubabwira ko ba papa wabo bahari cyangwa bitwa ba runaka nabo ukabona ko nyuma bahuye nabo ubona ko nabo bahuye nabo ugasubiza agatima kumva ni maji njye nari narishyize mu kantu k'akazitiro ko kudashaka gutekereza ku by'abandi ko numvaga n'ibyanjye nabyo ari ibintu biri aho ngaho ndabona nti hanze y'ubuzima bwanjye hari ubuzima bwinshi bukomeye wiyakiriye se ushingiye ku kiganiro cyane cyangwa ushingiye ikintu bwa mbere nabanje kubona umwana wavuye i Burundi aje gushaka umuryango aje gushaka papa we papa we banze kumumubwira kandi avuga ko we na papa we baziranye ariko papa utazi yuko ari umwana we ubwa kabiri mba mbonye bari benshi hano hagiye haca abantu benshi bigeze ku ikubitiro hari uwanyuze aho witwa ni mahoro munganyi ejo n'ejo bundi wumva ngiye kubona ubona wahuye n'umuryango ndabona ibi bintu ntibishoboka nkumva nyine ni iyindi etape ngewe ntari narigeze ntekereza ko no mu buzima nkumva nyine umuntu wambabaje ni umuntu wamishe ikintu cya mama nkumva umuntu wambabaje ni umuntu
ni ikintu cyatwaye mama nese wabyakiriye rya kugira ngo ufate umwanzuro uvuga uti noneho nje urumva nari nabanye nacyo ndagikize eh nari nzi ko njye ari ikibazo mfite gikomeye kugeza naho nagiye nkavuga se nje ndembire nk'umuntu w'umupasteri mubwire ikibazo cyanjye cy'ukuntu nananiwe kwikuramo umubyeyi wanjye noneho ubunda nsengere ariko kakantu ko gutinya abantu sabe karanze karakomeza ntinya hari nigiye nafashe amanimero y'abapasteri babiri batatu noneho rimwe nza kugira ikibazo gikomeye cyane ndavuga nti iki kibazo nta wundi muntu ndi buze kukibwira kandi ndashaka ko gikemuka ntangira umuntu nizeye ariko utanze mvuge umuntu w'umukozi w'Imana ni umuntu ushobora kumva angozi zose kamwandikire musaba ubufasha nimara kumusaba ubufasha namfasha arabafite n'umutima wo kuba yanyumva ku buryo atazambwira ntazamubwira ikintu bikarangira sabe message ndayandika nayihaye abapasiteri batatu ndavuga nti musobanura uko ibintu bimeze musaba ubufasha noneho ndangije icyo gihe kubw'amahirwe njye nabyitaga nk'amahirwe utansubije kuko navugaga ati nkuba nsubije koko nagenda nkabimubwira ese ko umuntu ashobora kugira ikibazo akamufasha mu buryo bw'amafaranga twahereyeho ngeze aho ndavuga nti ntibansubize wanga kubyandika urumva ntibanshubije noneho cya kintu cyo kujya gusengerwa mpita nkireka ndavuga nkireka mbyihorere ariko ngeze aho nandikira abapasiteri nacyo cyabaye nk'imbarutso yo kugira ngo nkire navuze zino genda noneho ibintu ugezemo nta nubwo bibaho urumva umuntu yari umushomeri hari ukuntu agenda akaryama akaba mu nzu wenyine agafata umwanya wo gutekereza kanaka na kariya na kariya na kariya ndavuga nti rero reka nkwereke ushobora kuba ugiye gusara Rosine kuko nzi kwiganiriza biranga ibwiza no kuri njyewe niyo naba ndakaye nakosheje nkabaye nti hoya wirakara ibi bintu wabigizemo uruhare cyangwa se hoya wirakara n'ubundi nta kundi byagombaga kugenda icyo gihe nabwo ndavuga nti ushobora kuba ugiye gusara wowe rose aho pasiteri ugeranye utabagiyemo ntabwo bansubije kandi njye nagombaga kujyayo umuntu wari bufunguke akansubiza kuri mesaje nari muhaye wari kumubwira nari bufunguke nkana mwese ubwo nari bunamusanga wifunguriye ndese uwo nifunguriye kugira ngo icyo gikomere gishire ubu nyine none ndimo ndafunga ariko umva nticyahindutse kuko ni ubwa mbere urumva n'abantu banze baratunguka inshuti zanjye ziratungurwa nanze no kugira umuntu mbibwira kugira ngo atananshe intege cyakora abo tubana bo nababwira ni mureke ngende nimara kugenda ibintu ngiyemo mushobora kuza gutungurwa ariko nyine turabivugaho ngarutse ntica umuti ngaho ni gutyo byagenze none se reka nkubaze akabazo ka nyuma Rosine ni iki ubuzima bwakwigishije wanyuzemo isomo ry'ubuzima nkunda kuribaza abantu isomo rero ry'ubuzima urumva kwihangana sabe ikintu umuntu wese waba uzi ikintu bita kwihangana ubuzima yabubamo ikindi kintu ikintu cy'urukundo he urukundo umuntu ufite urukundo nawe ubu buzima yabubamo kandi pe akabubamo anabangamiwe n'ibintu byinshi ariko akabubamo ariko kwihangana agafashwa n'uko kwihangana kuko n'ubundi byanga byakunze sabe ndavugisha ukuri ko niba ari urugo rero ni umuryango abantu bahanyuze by'umwihariko sinzi nahoze numva wenda ndibuze no kubivugaho pe by'umwihariko abantu b'abanyarwanda ikintu cy'urukundo buri muntu wese yige gukunda mugenzi abere mugenzi kuko reka mubwese ushobora kugendana n'umuntu ugira ngo muragendana cyangwa muranabana wa muntu utamuzi basi gerageza utamuzi ugendana ariko utamuzi basi mwerera izo mbuto mukunde uko we abyumva cyangwa se wowe uko ubyumva kuko uko abyumva hari n'igihe wowe utagezaho ariko nibura abone urukundo niyo yazagira ikibazo cya kindi afite basi ntazavuga ati runaka yankoreye iki n'iki bifasha cya kibazo gukura kuko urumva n'ikibazo cyane cyakoraga kubera ibindi bibazo nagendaga mpura nabyo mu buzima kutabona umuntu mbiganiriza hari n'igihe cyageze njye nkumva navuga nkumva nashaka umuntu mbibwira ariko kwa kundi kwimenyereza kubivuga muri burage warifunze ukumva ntabwo ushaka kubivuga niyo nakivuga nkakivuga muri burage tugaseka bigashira urabivuze rero none ndabivuze ndaruhutse banyarwanda rwose ikintu bita urukundo bakundane sabe bakundane kuko ntabwo ikintu Rosine avuze kirakomeye ati dukundane kwa kundi ushobora kugendana na Rosine nk'inshuti zarabivuze ati muraza gutungurwa ntabwo bari babizi imiryango ye ntiyari izi yuko azabivuga ntiyari izi yuko yabimenye ntiyari izi yuko
hari igikomere yagendanye igihe kinini hari byinshi cyakubujije ariko nyagasana gufasha ntibizasubira na hoya nabo ntabwo wasubira inyuma kubera ko urabitubwiye kubera ko urumva n'abantu nahungaga benshi n'abantu benshi nahungaga abenshi nabo muri famiye ngiye nabahungaga nkagenda nkajya mpura n'umuntu kubera impamvu runaka tukava ku kintu runaka tugakomeza mwita mutandukana nari nzi guhunga abantu icyo nicyo ndakize nisangizeho ko pe nari ngifite humura reka mbikubwire kandi urumwe urugendo rushya kubera iyo mpamvu ndaza gutanga nimero yawe ku ngufu kugira ngo abantu baze kukubera abanyamuryango sibyo eh biraza kugenda neza reka dusoze dushimire Rosine dushimire aragi ikiganiro dushimire buri wese ukomeza gukora icyo agomba gukora kugira ngo uyu muryango ubu wakamara kugira ngo Rosine azakire n'unda azazakire n'unda akirire kuri Rosine kubera ko atabashije kugera hano uburyo butandukanye dufashanye kandi dutezanye imbere Rosine wakoze cyane bonne chance nyagasani muri kumwe ngamurakoze amen.